izo ntare mu zaburi nshya inyubako mureba iresiritse nimuhumure zaburi nshya ayiwe ingorane mubona iresiritse nimuhumure mwitinya nimuhumure mwitinya nimuhumure mwitinya Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ni muhumure. Amen. Muhumure kandi. Amen. Twabazaniye ijambo ngo muhumure. Dushobora kuba tutazanya amafaranga yakubaka hano. Cyangwa tutazanya inka muri gahunda ya gira inka ngo tuzibagabire. Ariko twazanya ijambo rivuga ngo muhumure. Yesu arahari. Amen. Amen. Komeza agakora ibyiryo jambo rivuga umbiryo jambo akari komeza agakora ibyiryo jambo rivuga ubira abayisi nahungabana n'imivu imbura umira Oh,
batazava kuri Yesu ninde Bwana sifiwe Jambo ry'Imana navuga ngo niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo Harabagera mu ngorane bakamureka Harabageragezwa bakabivamo ariko muri imbyizi uyu mwuka wera Yewe Yesu we Ijambo ry'iwe rirarema Yewe Yesu we sinza kubaho Yewe Yesu we sinza kubaho Yewe Yesu we sinza kubaho Yewe Yesu we sinza ku Yewe Yesu we Yewe Yesu we sinza kubaho Yewe Yesu we Yewe Yesu we sinza kubaho Yewe Yesu we Yewe Yesu we Yesu we Yewe Yesu we Yewe Yesu we Hallelujah. Amen. Kongere hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe ibyuma biratunganye. Biratunganye. Yes, amen. Turumva bitangiye kwemera. Du Imana yacu cyubahiro. Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
kubyibagirwa uza binyuze nubona ko ngiye kubyibagirwa uza binyuze byatuye nk'amaraso wavuye mwami uza binyuze Tewe muru avo Usa Vinyi Use Sami fuka Ose Babi menye Amara so afuye Naya gachiro kurite Sami fuka Septama masle amara so afuye naya gachiro kurinje turavuze ngo Imana ishime amen amaraso Kristo yavuye naya gaciro kuri njyewe kandi ni naya gaciro kuri wowe naya gaciro kuri twebwe
abumva ari ayagaciro kuri we wakomereye samashi bakomereye samashi abumva amaraso Kristo yavuye ayagaciro hallelujah hallelujah Imana ishimwe amen amen Hejuru, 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 Hejuru,
Hejuru ya byose ari ijambo rya nyiri ijambo Imana ishimwe Amen Imana ishimwe Imana ishimwe Hejuru ibiguhagaritse umutima Hejuru ibikurwanya Hejuru ibiguhiga Hejuru y'ubupfubyi Hejuru y'ubupfakazi Hejuru y'ubugumba Hallelujah Hari ijambo rya nyiri ijambo nubwo urushye nubwo unaniwe ariko hejuru ya byose Imana ishimwe Yes Yes Amen Zambaraga zamanu kiyabigishwa ba Yesu mu murwa w'i Yerusalemu Zambaraga zamanu kiyabigishwa ba Yesu Yerusalemu Io ni ho pate cote Izombaraga zumukiza Siriho nubu Izombaraga zumukiza Siriho nubu Izombaraga zumukiza Siriho nubu Izombaraga zumukiza Siriho nubu Imano zimana Nanubu ziracyariho Imano zimana Nanubu ziracyariho Kubaririmbye Imano zimana Nanubu ziracyariho Yesu yasezeranye abigishwa be bose gusanga izindi mbaraga nshya Bashimye Imana kukumbuka yabamanukiye Baherako bavuka mu dibica Bashimye Imana kukumbuka yabamanukiye Baherako bavuka mu dibica Bashimye Imana kukumbuka yabamanukiye Baherako bavuka mu dibica Bigishije mumbaraganishi Abari bafite intege nke Bigishije mumbaraganishi Abari bafite intege nke Bigishije mumbaraganishi Abari bafite intege nke Bigishije
ziracyariho ubashumba ziriyo imano ziriyo izomano imano zimana na nubu ziracyariho ubaririmbyi ziriyo imano izomano imano zimana na nubu ziracyariho imana yacyubahiro izindi mbaraga cya uwo mwuka itujeho atwuzuza izindi mbaraga duhabwa we duhabwa kwizera gushyize tukanesha umubiri tukagira umuriro w'imana duhabwa kwizera duhabwa kwizera gushyize shumuri tukagira umuriro w'imana aye izombaraga izombaraga zumbukiza izombaraga izombaraga zumbukiza ziriho nubu aye izombaraga izombaraga zumbukiza aye ziriho nubu izombaraga zumbukiza ziriho nubu imano imano izomano imano zimana na nubu ziracyariho ubizeye imano izomano imano zimana na nubu ziracyariho imana zimana na nubu ziracyariho imano imana izomana imana zimana na nubu ziracyariho imano imana izomana imana zimana na nubu Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima. Tumbira Yesu we, tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Tumbira Yesu we, tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Hallelujah. Amen. Mwanya w'igitaramo wageze. Amen. Urira none ibwo buhamya gawe bwezo ibibazo ufite ufite none ibwo buhamya gawe bwezo amarira urira Amen. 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 Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tugire gutya duhereza Imana ya cyubahiro. Amen. Imana ni ishimwe. Imana ni ishimwe. Hallelujah. Ntabwo tuzahwema kuvuga neza y'Imana yacu. Twarayibonye mu gihe byari bikomeye. Iyo neza iraduhumuriza turakomera. Tuzamurira Imana yacu cyubahiro. Hallelujah. Oh, move about, Jesus. We see that you're the one.
zaruro ingiye zarura gishize abakozi bose bazata gandu mami wo gandu wo mami wa bakawakia ababira ndinga twose heza amen Hallelujah.
twageraniye mami we iwi kyanzu duterana ah iwi kyanzu duterana aho twageraniye aho twageraniye yesu we Hallelujah, hallelujah. Arakanduka tondi bagiwe. Ngize ngo mbibuse n'ubundi kuko birashoboka ko waje ufite amafaranga uyafite ku buryo bw'ikoranabuhanga muri telefone. Twibagiye kwabwira Momo Pay. Ariko kugira ngo nawe udacikanwa kandi warufite umugambi mwiza ukorera Imana. Ndagira ngo kwibuse umubare w'ibanga cyangwa se code dukoresha kugira ngo dutange icyacumi n'amaturo asanzwe. Dukoresha 0 7 7 9 11 0 7 7 9 11 Ufite amafaranga kuri telefone ushaka kuyatura y'umutima ukunze cyangwa se icyacumi urakoresha iyo Momo Pay hanyuma ukorera Imana uko umwuka akuyobora. Tugiye kugera mwanya mwiza kuva ijambo ry'Imana. Reka nsabe umwigisha w'ijambo ry'Imana atambuke. Igihe akoresha twakivuganye agiye kuza naze rwose ngwino nasanze muzi nari nzizi ariko ntazi nyiraryo noneho namenye n'izina ndarihuza na nyiraryo nanyegere karibu hano sejemu uyu ni umukozi w'Imana mu itorero rya Mugangari. Imana yashimye kutuganira ijambo ry'Imana uyu munsi atuganiriza. Bambwiye ngo iyo baza kuba no kumwanya bakaririmba nk'indirimbo za Okovu ngo bazizimo nyinshi. Na urazize. President niwe wambwiye. President siko wambwiye. Imana iguhe umugisha. Reka tusabe mwarimu Claude tambuka imbere kugira ngo ducunguze buri mwete ndirinze kugira ngo ntaje kurimba ngakereza. Ngwino usengere umwigisha w'ijambo ry'Imana. Hanyuma tugezeho ijambo ry'Imana ukumwuka muyobora. Munyemere reka mbasabe mu gejuru dusenge nari mbasabye ngo muhaguruke kereka niba munaniwe cyane muhaguruke tugiye kumara umwanya twicaye twumva ijambo ry'Imana kandi ijambo ni ryo kubaho. Mana turagushimiye, tugushimiye umugoroba w'umugisha ukomeje kuduha, tugushimiye inzu yitirirwa izina ryawe twicayemo. Ni igitangaza gikomeye gikomeje gusohora mu buzima bwacu, bimwe mu byo tutatekerezaga igihe kinini urimo urabisohoresha umurava wawe. Hari ubutumwa bwinshi tumaze kumvira ahangaha mu ndirimbo, hari ibyamaje gukurikira ahangaha. Iyo umuntu agendanye nawe imitima yacu n'imitima ye uri kumwe nawe irushaho kugenda icya
kandi mu byakomeje gukurikirirwa hangaha mana ndabizi neza yuko hari cyo waganirije ino mitima ariko tugiye kumva ijambo ryawe ijambo rikomeye riremereye ijambo ryaremye byose turamusengeye umukozi wawe kugira ngo umwuka w'Imana amwuzure cyane yasomye arategura ariko reka data wowe umunyuzemo ibikwiriye ino mitima yose irahangaha kaho mugirire neza ubwiza bw'Imana bumwuzure n'iyi mitima nayo yumva ijwi ryawe ugiye kuganiriza twebwe mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen Nikomeje kurutare nandi umusenyi nandi yose umusenyi nikomeje nitwa Gatunzi Kitira Felix ni umugabo ndubatse mfite umudamu umwe Imana yaduhaye urubyaro rw'abana batanu abahungu bane n'umukobwa icyo kirarangiye icya kabiri Twizerimana Alexi abe yitegura kusomera muri Ezekiel ibice 47 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 9 Ezekiel 47 verse 1 up to 9 Ezekiel chapitre 47 verset 1er au 9e verset utarasoma rero hari icyo nshaka kuvuga kito impano y'umuntu ntabwo iba hanze ye ntabwo ajya kuyishaka hanze ya we wenyine impano y'umuntu izingiye muri ADN muri DNA ye mu ruvange rw'amaraso ye na za proteine na ADN umugisha abantu bajya gushaka muri Amerika bakabahanurira ngo umugisha wawe nguri muri Amerika nuko aba yarabaye umunebwe wo gukura impano ye muri we akanga gutwara moto imana ikamujyana muri Amerika ngo ajye kwikorera ibikarito kubera ko babyikorera menshi hano babyikorera make igikarito ni 50 ariko hariya ni menshi iyo avuye muri Amerika yakoreye aragaruka akaza ibyumba byari bifunze impano ye ze byarafungutse niyo mpamvu mujya mubona bagaruka abo mujya muvugana nabo bariyo arakubwira ngo arimo kwegeranya iki amafaranga
ariko ntashobora kuyarira hariya kubera ko yasanze yari yarasinziriye imana imujyanayo kugira ngo ijye kugira gute kumukubita akanyafu ikangura impano ziri muri we ariko ntabwo ziba ziri hanze hano hari abantu banga gukora imirimo hano mu Rwanda bakayikora muri Kenya banga gucuruza amagi hano amagi ariko muri Kenya bakayacuruza c'est la même personne au Rwanda c'est la même personne au Kenya ni gute waranirwa gucuruza amagi mu Rwanda ukayacuruza muri Kenya something wrong somewhere no kuvuga ko identité yawe iyo uri hano muri bene wanyu ubona ko nucuruza amagi ufite agaciro kari hasi ariko nubundi abari hano barabizi kuyacuruza muri Kenya ni hahandi kari hasi nubundi niba ariyo mpamvu ituma utagakora hano cyo ni cyambere cyakabiri nta muntu numwe nta kintu na kimwe gishobora kurya impano zacu reka mbisubiremo nta muntu numwe nta kintu na kimwe gishobora kurya imbuto zacu niyo mpamvu igiti cy'umwembe kidashobora kurya imyembe yakezeho niyo mpamvu mu murima w'urutoki bizera nimutajya kubikurayo ntabwo kizabirya inyoni zizabirya ariko rero izo mpano izo mbuto iyo abandi bazisoromye bakaryoherwa iyo abandi bazisoromye bakaryoherwa bazana ifumbire ariko igiti kitera imbuto bakigira gute baragitema bagacana bagateka ibishyimbo na dodo ariko icyera imbuto iyo ziryoshe usoromye aravuga ngo ziraryoshe akajya kugurisha imbuto agakuramo ifumbire kugira ngo gikomeze kugira gute kwera aba baririmbyi mubona bari kuririmba hano mutari hano ngo babaririmbire nibakwiririmbira baniririmbiye ni nko gukura amafaranga ijana hano ukayashira muri uyu mupfuko ntabwo ari bube 200 aguma ari ijana nubundi mutabonetse ngo mwumve imbuto zibarimo hanyuma mu bafumbire bakomeza umurimo ibyo baririmba ni nko guhinga umurima are imwe mukayishyiraho abantu 300 barayihinga barangiza bakayigira gute bakayikandagira kandi ikongera igakomera nk'ibuye nta musaruro bakuramo niyo mpamvu rero hano ni hazahagarara umuntu nutamufata nk'urubuto uzamufate nk'uzasoroma igihe cyose uzabona umuntu yahagaze hano imbere wicaye aho ngaho ugomba kuba maso kugira ngo nawe ugire gute usorome Yesu aduha umugisha karibu kap. Usome amagambo igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli bikiye 47 murongo wa 9 usome mu izina rya Yesu nuko angarura ku muryango w'urusengero ndebye mbona amazi atemba ava mu rebe rya rugo aherekeye iburasirazuba kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba
nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi higicaniro maze ansohorera mu nzira y'irembo yerekeye ikaskazi anzengurukana mu nzira iri hanze angeza ku irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kuregeresha agera mikono igihumbi anyuza muri uwo muri ayo mazi amazi angera mu bugomba mburi angera bugomba mbari arongera agera imikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amazi angera mu mavi arongera agera mu mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi amazi angera mu rugerero mu rukenyerero arongera agera indi mikono igihumbi aba abaye umugezi ntabasha kwambuka kuko yari abaye amazi menshi yo kwambukwa n'uruzi koga ari umugezi utembeshwa amaguru maze arambwira ati mwana w'umuntu mbese ibyo urabibonye aronge arangurura ageze ku nkombe y'uruzi amaze kungarura mbona ku nkombe y'uruzi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi maze arambwira ati aya mazi atemba agana iburasirazuba agera muri araba kandi agera no muri ya nyanja nagera mu nyanja amazi yo muri yo azakira icyenda kandi ikizima cyose kiri mu mazi ayo uwo mugezi atembamo yose kizabaho hazabamo amafi menshi cyane kuko amazi yaho yari ya mazi angerera azaba meza ikizima cyose kiri aho umugezi ugeze kibeho mwakira amagambo y'Imana Mani guha umugisha reka dushimire Imana ko iduhaye kubaha ahantu uyu munsi birashoboka ko mu migambi wenda muri plan z'abayobozi ibyo bari bateganije ntabwo nari mbizi ko nzaboneka n'aha ariko ndashimira Imana ko impaye ikibari kandi iki kibari ndagikoresha neza ntabwo kiri buhombe ntabwo kiri buhombe dushimira Imana ko tuje mu murima w'intabire umurima w'intabire ni umurima ugira ibimenyetso by'impinduka cyangwa ibyo bita sezo sezo ije iyo ari iy'izuba cyangwa ari imvura iyo ari iy'izuba abapfapfa bagurisha imyenda y'imvura make bakagurisha n'amabati y'inzu bakajya guhaha ibirayi bakibagirwa ko mu mezi atatu yonyine gusa imvura igiye kugwa ariko abanyabwenge bazi neza ko izuba rivuye risimburwa n'imvura iyo umuntu avutse asimburwa no gupfa iyo umuntu arimo aseka
ibitwenge bisimburwa no kurira uwo ni umunyabwenge Salomo wabivuze ni ibintu biri natural imana yashiriyeho izuba sezo kugira ngo izuba rimenyesha iki sezo iyi ntabire rero abantu bazanye inkweto zitinjira mu ntabire ndabasabiye rwose tugiye kubiba kugira ngo tuzabone imbuto haleluya aya magambo bamaze gusoma Ezekieli ni wewe wayabonye ayabona ari mu bunyage hanyuma imana yagiye imwereka mu gice kuva ku mutse cya 40 igihugu bari baravuyemo umusaka uko bimeze nabi igeze hano mu gice cya 47 marayika araza aramusura aramujyana mu ndoto ari marota amugeza mu rusengero babagamo kandi rwari umusaka arurebye ngo arababara agira agahinda mu ndoto hanyuma marayika amwereka kuri altari hano aramubwira ngo genda urunguruke hariya munsi aho altari rangirira witegereze ahagana mu burasirazuba urebe igihari aramanuka munsi ya altari hano ngo abona umutonyi w'amazi utonyanga haleluya abona umutonyi w'amazi utonyanga bisobanura ngo umuntu yakijijwe umutima we kuri altari ni mu mutima w'umuntu ubugingo bwe bugakingukira kumva ijwi rya data umutonyi wa mwuka wera utonyanga mu mutima we haleluya aramumarora aramubwira ngo komeza urebe uwo mutonyi wa mutonyi uratonyanga mutegereza umutonyi uri utonyanga kuri robine uratonyanga utangira gutemba unyura munsi y'urusengero werekera mu burasirazuba hanyuma marayika araza aramufata ukuboko aramutwara aramubwira ngo arapima aramubwira ngo ngiki gipimo ngiye gupima cya gipimo bakise gute umukono ni nkuva hano ukagera ngaha kuvaha kugera arapima mikono 1000 arangije gupima amujyanyemo amunyuza muri ya amazi arimo atemba makeya niho bavuze ngo amazi amugeza mu bwomamari ni cya gihe umuntu azakizwa akanga kuva mu rusengero akajya yumva yakora umurimo w'ubupastori agakora umurimo w'uburirimbyi akaba umudiyakoni agasengera abantu ibintu byose bije akabikora n'ibijya ataza akabikora bimwe akabyica ibindi akabitunganya kubera mwuka wera aba akiri hano akaguha iki ubwinyagamburiro umuntu uri mu mazi ari hariya mu kirenge aragenda n'abana batoya mujya mu imvura iyo yaguye bajya bagenda mu mazi kumsa nibyo bakunda gukiniramo yesa dufashe arongera arapima bwa kabiri mikono 1000 arongera aramufata aramujyana arangije aramubwira ngo uramuna amazi ageze he aramubwira ngo ageze mu mavi amazi abatangiye kuva mu mwuka wa wundi w'ibisubizo ugatangira kujya mu mwuka w'ubwoba kubera ko mu mavi buriya mu mavi niho hafashe abantu bamaze gukura mujya mubona agiye kurira hano bisaba ko bamuterura ko bamufata akaboko
amavi iyo amazi ageze mu mavi abantu bakunda kugendera mu mazi abantu bataba mateme batangira gufata abanyantege nke aba mama abana abantu bakuze ndetse nabandi bangana nange ba abashobora kuba amazi y'imbaraga yagira gute yabatambutse arongera rapima apimye bigera he mu rukenyerero iyo bihageze ni hahandi umugabo atangira kuvuga ngo harya maze kubyara abana babiri ko mbona amazi anjyanye mfite umwana umwe gusa ku bibazo binjyanye mfite umwana umwe gusa hano mu rukenyerero niyo mpamvu bahashira umukandara aha niho mu mbaraga z'abagabo baba ni mubona bikorera ibiro bakikorera ibintu beremereye ni hano abasaza rero iyo bamaze kwanga hano hahita harekura bikagenda gutyo arongera arapima bwa nyuma apimye bwa nyuma agwa hehe agwa ahantu noneho atabasha kumenya niba ari ukoga cyangwa niba ari ukugira gute niba ari ugusezera ababyeyi n'abana nk'aho koga mwuka wera rero iyo amaze kugera hariya iyo umaze kugera hariya mwuka wera ntabwo uba ugifite imbaraga zo kwikontorora mwuka wera atangira gufata iki ikibanza agakora iki agakoroniza ibyo bita gukoroniza niyo mpamvu yesu ajya kugenda yavuze ngo nimundeke ngende umwuka wa data wazitiwe muri njye iyi myaka yose nabaye ahangaha umwuka wa data wari muri njye niyo mpamvu Lazaro yapfuye yesu ari hariya hirya kuko ntiyabashaga kuva hariya ngo ajye he ntiyabashaga kuba ahantu habiri rimwe kuko yari yambaye umubiri arababwira ngo nimundeka nkagenda muzabona indi mpano muzabona umufasha muzabona umuherekeza muzabona umujyanama muzabona umuntu mukuru muzabona guverineri uzabayobora inzira y'ukuri uzababwira n'ibyo nsize ntababwiye kuko njye nakoze igihe gito imyaka 30 gusa ariko wazabana nawe mu iteka ntabwo azabasiga azabayobora inzira yo gukiranuka nimundeke ngende arababwira ngo aya mazi ubonye utabasha koga dore ikintu kigiye kuyavamo hagarara hano werekere mu burasirazuba urebe bwari ubutayu bwitwa guteba abasomyi ni munyibutse buriya butayu bwitwaga gute bwitwaga ara bahe bwari ubutayu bwayerekeraga mu nyanja y'umunyu inyanja ipfuye bwari ubutayu aho urusengero rwari ruri kugera ku nyanja hari ubutayu aho akabaye amazi y'ubuzima haba inyanja ipfuye bayita inyanja ipfuye mer morte ariyo bita umunyu umunyu rero uri muri iriya nyanja uri ku gipimo cya 38 kandi standard y'umunyu iri munsi y'umunani wipursa umunyu uriya turya ibaze rero amazi afite igipimo cya 38 ni ukuvuga ko nta kinyabuzima na kimwe gishobora kubamo ari ubutaka ari amabuye ibintu byose byabaga muri iyo nyanja byari byarabaye ibuye kubera salinite imbaraga z'umunyu nta buzima bwari buhari ariko ya mazi yavuye hehe kuri altari aramanuka anyura muri buriya butayu aramubwira ngo itegereze urimo kubona mwiki aramubwira ngo mbonye ibiti bimwe biri ibumoso ibindi biri iburyo haleluya ubuzima buba buratangiye aha ngaha niho watangirira ubuzima aha niho watangirira ubuzima nuzashakira ubuzima hanze ntabwo uzagera hano ariko nutangirira ubuzima hano
uzagera hanze waguke. Hallelujah. Arakomeza. Ageza muri buri ya butayu amazi yose yavuye mu rusengero. Science ivuga ko iriya nyanja niyo nyanja iba hasi ku isi yose. Hasi kurusha donc izindi zone zose. Biriya bavuga sea level. Ahantu uhereye ku butaka hari altitude bajya baheraho ya 800. Ni ukuvuga ko bo bari munsi ya sea level izi ngizi zisanzwe. Kangahe 434. Usubira hasi. Kuva kuri 900 bo bari baragenda bakagera kuri 400. Bo haragenda akagera kuri 430. Ni ukuvuga n'ahantu hadafite sansa y'ubuzima nimwe. Yamaze aragenda amanukamo. Amaze kumanukamo niho yavuze hari ahantu aravuga ngo hatangira kumera iki ibyatsi. Ibumoso ku nkombe ya Israheli muri west ku nkombe ya Israheli, hanyuma muri este ku nkombe ya Yorodani hose hamera ibiti. Bya biti bimaze kumera, amafi nayo azuka muri ya nyanja. Mwumva ubuzima bwari bumaze kuhagera. Kubera umwuka wera w'Imana, iyo ageze ahantu hose hakakaye, aragenda agahinduka hidroliki, aragenda akahasiga hakoroha. N'aba bandi bamwe ushobora gufata ukabona ntashobora gucikamo, iyo bamusize mwuka wera, aragenda akaba plastike, aragenda koroha, aragenda koroha. Haleluya. Mwuka wera rero niwe wakoze ibi ngibi. Iyo mutaza kumugira mwari gukomeza mukibera hehe. Hano kuri altari mukaguma he ahaze kandi ahagutse hahari. Ariko kubera ku mwuka wo kwaguka, umwuka w'ikizu, mwari muzi ko Imana izina ryayo ari ikizu, umwana wayo nawe akitwa intare. Imana ku isi, izina ryayo ku isi, apana mu ijuru, ku isi ni ikizu. Izina ry'umwana wayo Yesu ku isi ni intare. Ibyo bintu byombi nibyo bintu intare zibona izindi nyamaswa zose nk'ibiryo byazo. Kandi iyo zigiye gutera ntabwo ziza zitera zose. Iyo abonye umuhigo izivuza ikivugirizo. Izifite umwete wo gukora uwo murimo nizo zonyine ziza zumva icyo kivugirizo, zigahaguruka zikayikurikira. Iyo zimaze gufata umuhigo, intare ntabwo zigira shefu. Buri umwe ifata umuhigo aho yafashe ni hirya, nkeretse iyo haje indi nyamaswa. Ariko uko zikora nuko zigendera muri kingdom, ubwami ahawe aho wasaturiwe, naho ngaho urahakorera. Ikizu nacyo ndavuga ibintu bibiri byacyo sose. Niyo nyoni yonyine igira vizio kureba imbere, icyo bita optika. Ni murabona mu jisho kari akantu k'umukara. Ubu mpagaze hano, mpagaze komsa, abantu ndi kureba nkaba navuga ngo ni runaka, ni kuri iriya nkingi n'imbere gato ya kameramani. Abandi ndababona ariko nkabona sinzi niba ari abantu, ariko okay, kubera ko muhari nzi ko muri abantu, ariko ntabwo nshobora kubadetermina. Niyo optika, nicyo bita optika. Ikizu rero gikubye ibintu byose bibaho no kugeza ku bantu inshuro 50. Niba umuntu ashobora kureba ahagaze hano akareba ikilometero kimwe, ikizu kikuba inshuro 50. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ikizu kiguruka mu muyaga, uriya indege zihunga, uriya muyaga wo hejuru. Inyoni zindi zose
ziguruka muri uyu muyaga uyu nguyu usanzwe kariya kayaga gahuha impamvu ikizu kigurukira hariya hejuru nuko amababa yacu iyo kigurutse mu muyaga usanzwe ntabwo akomera zone za comfort ibyo bita comfort kumva hariya hantu mwari muri mukumva mumerewe neza mukumva muratuje nta kibazo iyo wumva uri muri comfort uburimo wicukurira niyo mpamvu abantu baba mu cyaro bagira ibibazo ariko abantu baba mu mugi bakajya muri zone itari ya comfort ntushobora kuryama uhora ukora ikizu rero iyo kigiye mu muyaga wo hasi ntabwo kiguruka kiragenda kikajya mu giti ntigishobora kuguruka kuko amababa yacu ntashobora gukora amababa yacu akora iyo cyagiye hariya hanyuma kikayarambura ni nko kwinanura muri make iyo warushe hari ukuntu ujya winanura aha rero mwaje haragutse nuko mwagize viziyo nk'izi kizu kandi kizu ni data wo mu ijuru hano ku isi haleluya aha mwagukiye rero aha ngaha niho mugomba kugira gute niho mugomba kubiba imbuto haleluya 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 yesu agiye gusoza inyigisho ze aca umugani aravuga ngo ubwami bwo mu ijuru bwa data ngo bugereranywa n'umusemburo witwa yeast mu kinyarwanda hari ijambo ryanyu levure mu gifaransa yeast levure okay umusemburo ni vocabulaire iri wide ariko ntacyo reka dufate umusemburo umugati iyo bagiye kuwukora ntibashyiremo levure hanyuma bakawushyira muri furu aho kuba wa mugati ubyimbye uragenda ukamera nka capati ntushobora kubyimba ariko iyo bashyizemo levure iragenda ikafata ibintu byose bari bavanze bya bintu bajya bavangavanga byose bya bindi bavangavanga ikabibwira ngo nimwigireyo mbereka akazi uko kajya gakorwa igakoroniza ikinjiramo bucece izanyinjira bucece iyo barimo babivangavanga ntimujya mu bari gukubitagura bagakubita bakagira gucya bagakubita bigasakuza ariko levure iyo yagezemo izigenda gahoro gahoro igakoroniza mwuka wera agakoroniza akakubwira ngo iki nacyo sicyo kireke akakubwira ngo niki nacyo sicyo kireke ukagenda ukura akakubwira ngo nakiriye kireke agakoroniza ukajya kubona umugati urabyimbye abantu bakavuga ati ariko uyu muntu uko twamuherutse aba hariya hanze ahantu ahageze ate ntabwo bazi ko yiste yagezemo ntabwo bazi ko mwuka wera yagezemo ntabwo bazi ko mwuka yaje kandi yaje aza bucece tugiye gusoza tugiye guhamagara ubwami bw'Imana ngo buze mu buzima bwacu nitumara kubona ubwami bw'Imana tuzaba tubaye abana ba data bagomba kwagura ubwami bwa data nta mukozi ujya wagura ubwami bwa sebuja ntibibaho ubwami bwagurwa n'abana ba data iyi nzu mubona ya data ntabwo izubakwa na mushumba ntabwo izubakwa na korari ntabwo izubakwa n'abadiyakoni izubakwa n'abana ba data bakuze bagura ubwami bwa data haleluya niyo mpamvu data yavuze ngo nimujya musenga mujye muvuga ngo data wo mu ijuru ubwami bwawe buze bukoranize mu bwenge bwacu bukoranize mu mibiri yacu bukoranize mu bugingo bwacu bukoranize muri twebwe bukoranize mu bana bacu
ukoranize mu ngo zacu ukoranize nibumara kugeramo ibindi byose muzabyongererwa MTN yewe niyo nkorana rewe ntabwo nkorana ntabwo ariko nzi ko babigira nabo iyo utaguze pack ntibashobora kuguha bonus bonus kugira ngo urabona kuri akuntu umugura wagura bakaguha nka ni megabyte cyangwa ni giga ntabwo iriya bashobora kuyiguha utabanje kugura pack niba wicaye ahangaha ugisengera ibiryo ukabwira ukajya kanyarira gusengera ibiryo ukajya kanyarira gusengera inzu ukajya kanyarira gusengera amashuri ukajya kanyarira gusengera imyambaro ugomba gukizwa hano data yaravuze ngo ubwami bwanjye nibubazamo ibindi byose ibiryo yaravuze ngo ntimukigangire ngo muzarye iki mubanze mukira gute mushaka ubwami bwanjye data rero atandukanye n'abaprezida abaprezida batorwa n'abaturage kandi mwabonye ibihugu byinshi basigaye babikuriraho ariko data kubera ko ari umwami ubwami data ni utora abakozi bagomba kumukorera kandi ingoma ye ntizahinduka hinduka niko yabwiye Peter aramubwira ngo ntabwo ari wowe ntabwo ari wowe byivuge ni mwuka wera kongoreye ariko icyo nkubwiye nuko imfuruka ngiye kubaka hariya n'amarembo y'ikuzimu n'imbaraga z'umwijima ntabwo zishobora kugira gute gusenya ntizishobora guhagarika kwaguka ku bwami tugiye gusenga rero abantu bumva barambiwe kuba aba illegal murabona interahamwe zirahariya muri Congo zira interahamwe mubona muri Congo bafite imiziro mu Rwanda ariko ntabwo u Rwanda rushobora kubakuraho ubunyarwanda bari hariya nk'abantu bafite imiziro ariko iyo baje hari icyuhagiro babanyuzamo hariya imutobo kubera iki kubera ko iso honde n'abanyarwanda ibyo wabakuraho byose citizenship kuba turi abana b'imana ntibishobora kuvamo ariko ikibazo ni uko mu nzu ya data harimo aba iligo abatagira impapuro aba abirita abana b'imana ari mbwebwe atari bo iligos aba iligo bakora nijoro buriya mu migi myinshi bamwe abantu batagira impapuro ntibajya bakora ku manywa niyo agiye gukora haboneka umuntu ufite ibyangombwa iwe akaba kajoleba we akaba umuede we ntagaragare mu bantu bari guhembwa wa wundi agahembwa akamuhaho kubera iki ari iligo umugisha wa data rero ntushobora kukubaho uri mu nzu ya data uri iligo niba udakijijwe ntushobora kuba umwana wa data niyo mpamvu Yesu yatwize ba petit frère ubu ntabwo turi ku rwego rw'abamarayika no turi ba petit frère wa Jésus comme ça data umwe yewe ndi petit frère wa Jésus nta muntu udukiye hagati ndi petit frère wa Jésus wowe uri petit frère wanjye niba wumva hari ikintu kitari kugenda dushobora gusaka hano twashaka ibyangombwa tugasanga utujuje ibyangombwa ndagusaba guhaguruka nta kintu bitwaye nta n'uwo ndi busabe kuza kwihana hano haguruka wimuke uve mu bakozi muri buka wa mukozi wari warasabye akagenda akajya iriya yageze agiye kugaruka yaravuze ngo
I am not worthy. Ntabwo nkwiriye kuba umwana wa data. Ahubwo ningira amahirwe akangira umuntu uzajya kureba ingurube hariya hanze noneho bya bintu byasigaye bajya ntoragura. Nuko yaraza agaciro kiki kumwana mu rugo icyaricyo. Kugira rero ngo bidukundire. Inzira ni imwe gusa. Yesu yaravuze ngo ni njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta shortcut. Nurya muri shortcut uzanyura muri sansinike bazagufata uzafungwa. Nunyura ku ruhande uzafatwa uzafungwa. Uri illegal. Aba illegal rero mu nzu y'Imana n'imyuka y'abadayimoni ibagendaho. Ibubakaho ikabitumaho ikabasasa ikabagira ubusa ariko tukeneye kuba abana ba data kandi tukagura ubwami bwe nitumara kuba abana azatwizera tuzagura ubwami bwe hano hari abantu bakeneye kwinjira mu bwami bwa data ariko ntabwo ashobora kuza kubera iki arakuzi ko uri iligo mu rusengero hano arakuzi iyo mubwiye abona muri iko Niba ari mu kabare muri iko kuko uva hano ukamusangayo Reka duhaguruke Ntugire isoni ntabwo ari ibyo gukizwa ibi ntabwo ari ibyo gukizwa ntabwo ndiho mpagurutse abantu gukizwa ndimo kubwira abantu ngo bahaguruke tuve mu iligo buriya abantu iyo bagiye mu bindi bihugu bakaba iligo igihugu kiza kibagira inama kikababwira ngo mujye kuri ambasade mubabwire babaheza urupapuro Mube mu gihugu murimo mu buryo buri legale nicyo cyonyine gusa nta kindi niba hari wahaguruka Yesu wenyine niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nta numwe ushobora kugera kwa data atanyuze kuri we nta numwe ushobora kugera kwa Yesu atari mwuka wera amuhamagaye niba ari nawe tugiye gusenga Data ubwami bwawe buze Ndahamagara ubwami bw'ijuru Ndahamagara ubwami bwawe mwami Buze buganze mu mitima y'ubwoko buraha Abarimo binangiye baba. Mwuka wera yinjira koronize. Mwuka wera yinjira koronize. Mwuka wera yinjira koronize. Mwuka wera yinjira koronize. Ola sakini yando sikini yandele. Akoronize mu bwenge. Akurugutura mu bwenge. Amurikira mu bwenge abantu bahitamo guhinduka abantu bahitamo gusanga umucyo abantu bahitamo gusanga data abantu bahitamo gusanga papa abantu boye kuba ingwingiri mu nzu ya data abantu boye kuba babuze icyerekezo kandi bari mu nzu ya data boye gutera data gahinda kuko ariwe mwiza urakoze kukugize neza urakoze kukugize neza papa urakoze kuko ubwoko bwawe kandi ubasange ubabwire kugira ngo bakuyoboke kuko ari wowe mwami gusa munsi y'izuba no hejuru yaryo mu izina rya Yesu tubisenze amen kuko Imana intego y'igiterane cyacu ngo agezeyo atekereza abisiraheli asanga bacitse intege ngo ababwira amakuru ibiganiro bakoranye n'umwami ngo ababwira ukuboko kw'Imana kwiza ukuntu kwabanye n'abavugana nawe ngo batekereje amagambo ngo bose bariyunga ngo bemere igitekerezo cyo kubaka no gusana inkike z'i Yerusalemu twikirize haleluya haleluya bose ngo bamaze kuzumva bamaze kubyemera nemi yarambwira ati none tugiye kubaka ariko ngiye kuvuga ku kanyuma ngo amare kutangira kubaka abanzi n'ubundi barahaguruka ngo bahagurutse ngo arababwira ngo tugiye kubaka kandi ntidusubira inyuma avuga ijambo ryiza nkuko tugiye kubaka turubaka tuzajya twubaka n'ukuboko kumwe ukundi gufite siraha mu maboko tuza tuyishyira hano niba ngombwa turwane ariko dukomeze kugira gute dukomeze twubake ni ngombwa ko dukomeza kubaka
kandi tuzakomeza twubake tugeze ku munota wa nyuma ubuzima bwacu ni burangi natwe bazaduherekereze hano bavuge ngo aba bakoreye imana kuri urusengero hariho imizizi yawe hari ibintu bakoze kuri urusengero abakoze imana natwe nitwagara imbere y'imana abazasigara banakizwa kwaranagiye no mwijuru imana izajyandika ngo narunaka nawe yatanze mu musanzu we kugira ngo inzu y'imana yubakwe nabandi bazaze bagira gute bayikirizwemo kwikirize haleluya haleluya ese ubu tugize ibyago ese muri kunyumva ese navuze vuba vuba nibagiwe nibagiwe niba utensoje tugize ibyago hakaza nk'umutera nkunga murayumvise agahita avuga ngo ibisigaye byose ngiye kubikora yaba tunyaze pe uyu mugabo yaba tunyaze abaye ari umwe akahita avuga ati ndaje ibisigaye byose mwe nimugende muruhuke nimurehuke zose ndabikora ugize ngo ugire komparezo ugatekereza ngo aho kuvuga ngo uwo muntu aze ahubwo hagomba kuza imbaraga zanjye uko zingana n'iza uko zingana kw'imana sitareba ngo natanze menshi n'uyu yatanze makeya ahubwo ireba ibyo ufite uko bingana n'umutima wabitanganye wewe tukahuza izo mbaraga nje nawe hanyuma niba ari imigisha imana ishaka gutanga ikayiduhana twese hano twe tugira intego ivuga ngo ntabwo dukereye abaterankunga bavuye kure cyane ahubwo turashaka ko imana iduha umugisha twenyine yarangiza twenyine natwe tukarambura ibiganza byacu tukagira gute tukubakira imana uko umubona tugeze muri iyi ntego niba tugera ku rwego umuntu yagenda afite confidence nkumva afite confidence kavuga ngo dufite urusengero rwa etaje kandi urwo rusengero rwubatswe mu gihe gito cyane ndetse umuntu agahambira kuvuga n'amezi kandi udaha yibuka neza ariko mu mezi 17 18 dore aho tugeje rusengero kandi uru rusengero rwubatswe twaracitse intege uwagira ngo asubire ngo runaka yavuze iri jambo runaka yavuze iri jambo twese twari twaracitse intege tutabona imbaraga aho zizava kugira ngo ibi bizagerweho ariko dushingiye ku by'Imana imaze kudukoresha munyemere tuzamura icyubahiro ku Mana dushingiye ku by'Imana imaze kudukoresha dufite n'icyizere ko noheri tuzayisengera muri urusengero kandi tugasenga dutekanye tuvuga ngo izina ry'Imana nirihimbazwe Imana yadushoboje kuyubakira natwe turayishimiye nihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu tuzamura ibiganza haleluya haleluya Imana yacu niyizadushoboza Imana yacu izabidushoboza Bibiliya yatubwira ngo dushobozwa byose na Kristo ugira gute uduha imbaraga kandi yaduhaye imbaraga turamura ibiganza byacu gusa hanyuma ubushobozi bwawe uko bungana bwahura n'ubwanje n'ubwa mugenzi wanje hanyuma inzu y'Imana ingana gutya Imana ikayiherwa mu icyubahiro abacaha ngaha mushumba kunda kubivuga wowe bakunda gusanga hano kenshi n'abasinzi n'abasinzi nanjye ubwanjye barabimbwira n'abasengera mu yandi macaci atugose hano hirya bakavuga bati ibyo ari byo byose ibyo ari byo byose mugira imbaraga ngo badepende ngo mugira amafaranga pe nibyo koko tugira amafaranga kurusha abandi ariko icyo dufite dufite Imana kandi iyo mana ni dushobora gukora ibikwiriye Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu sindiza cyane narimba huituye kugira ngo twongere dukorere Imana ntabwo tuzarambirwa ntabwo tuzacika intege tuzayikorera mpaka tugeze ku musozo w'ubuzima bwacu kandi Imana izagira gute izaduhima tukiri n'ahantu mwisi dufite isezerano rivuga ngo Imana izadukubira inshuro ijana ntabwo ba rero dukorere Imana ngibi biseke biri imbere kwa kundi dusanga tubigenza ubu se nsansibilize ariko kiriya kintu kiri kumeka mu maso mukagira Imana muzi ukuntu nihanganye nihatari ngaho nimuze n'amafaranga twubakira Imana iki giseke kigufi kiri hano hagati n'icy'abana iki na kiriya kindi kiri ku ruhande n'icy'abantu bakuru nimuze n'amafaranga dukorera Imana twubakira Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu mwene Data ni wowe utubimburiye kugira ngo umugisha w'Imana ubone Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu turategereje buri wese uko Imana yamuyoboye uko umwuka wera kuyobora uko agufasha n'ukubakira Imana ntabwo tujya dusa kandi muratuma nceceka kugira ngo mbabwire gusa Imana ibaha umugisha Imana iguha umugisha umwana utajya kumva ngo ndasansibiriza ngo dusabiriza pe tushaka amafaranga yo kubakira Imana Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu bari gutanga n'abandi bari kubitekerezaho rwana n'uwo mutima utsinde kuko umubisha ni ukubuza kubaka nta kindi nta wundi mutima ntabwo ari umwuka w'Imana araguhata kugira ngo ukore Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Imana iguha umugisha nawe Imana iguha umugisha abana Imana ibaha umugisha nimuzane amaturo twubakira inzu y'Imana iy'Imana yacu nayo izaherwa icubahiro aha hantu Bibiliya itubwira ngo Imana gusa Dawidi ngo akigambira kubakira Imana Imana yaravuze ngo ma wa mwana we ati ubwami ntibuzakuva mu maboko kweri kuko ubitekereje wewe ntuzanyubakira ariko Salomo azubaka ugukomoka mwazubaka reka turebe buri muntu wese ukomoka muyobora hanyuma twubakira Imana
ntago turi gusansibiriza ariko turi kubabwira ngo dukorere Imana kandi ntago turi gutera morale oya kuko twamenye uwo dukorera ngo ahemba neza ntagira gute ntiyamu yazane kandi turacunguza uburyo umwete kugira subuje kumva indirimbo kuko nubundi nejo tuzakomeza n'uyu munsi turacakomeza kumva indirimbo eh Imana iguhumugisha mu izina rya Yesu haleluya Agasira,
sira uwiteka ya mbere ye uwiteka ya mbere y'umunzeri mubikomeye uwiteka ya mbere y'umunzeri mubikomeye itsimbaye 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 Hallelujah. Dirija, prese gato. Hallelujah. Amen. Ibintu turi kurimba murimo kubyumva neza. Turimo kuvuga ngo kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyuma himisi yose. Amen. Amasegonda abiri. He, kugirirwa neza. Kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyuma. Sibuka. Kugirirwa neza. Kugirirwa. Kugirirwa neza n'imbabazi ze bizanyuma. Yeah.
kunzaho kandi kuboko kumubi kwe kunyimura bishobora kuba biri gusakuza mutari kumva uko amagambo avuga haleluya ndatambuka umutima wanjye ukambwira ngo uwiteka ni ubikoze uba muri Kigali udafite inzu kwezi kugashira umwaka ukaza ugashira ariko ukabaho haleluya ujya mu bitaro urwaye kimwe n'abandi ariko ugata haleluya ugenda kwa muganga nk'umubyeyi nk'abandi bamwe bagasigarayo ariko uwo kagira gute ugatana umwana imana ishimwe ndatambuka umutima wanjye uti uwiteka ni ubikoze ndatambuka Kiwe haricho kwamaze kumenya haricho
twasobanukiwe hariwa haribanga twaishuriwe duko yuko yesagira neza hariwa haribanga twaishuriwe duko yuko yesagira neza hari icyo twamaze kumenya hari icyo hari icyo twasobanukiwe Nukuri yesagira neza turabagabo bo kubihamya Shaka kumumpa, tuliri manango. Ahoa, dukuye Yesuwe, nituzai wajirwa. Ako gusa. Ahoa, dukuye Yesuwe, nituzai wajirwa. Ahoa, dukuye Yesuwe, nituzai Aho adukuye Yesuwe Nituzahibagirwa Nituzahibagirwa Aho adukuye Aho
Ntuzahibagirwa Ntuzahibagirwa Mwemurese gato Nashaka kumva Abantu bafite Imana yabakuye turirimba na gakajambo konyine gusa Aho dukuye Yesu we Twagiye Nashaka kuba mucecetse amasegonda make Turebe koko harahana Imana yakuye abantu Twagiye aho dukuye Aho adukuye Nituzahibagirwa Kwese aho adukuye Aho adukuye Yesu we Nituzahibagirwa Aho adukuye Yesu we Nituzahibagirwa Nituzahibagirwa Shibira umwami wa mami tubukomera amashi arabikwiriye Imana ishimwe Amen.